Ni kwiyanza nta kintu babimaze. Oye nyashi, nyashi. Kameraman. Singe naziri warundi mugenzi wawe witwa Kayuzi warazizunguza bikanagaragara. Aseman, aseman, aseman. Ahantu ukorera, ahantu ukorera babyakira gute babonye imezo. Babona nk'ibintu bisanzwe. Nose ni igiki kiri? Mugende turabiruka, mugende turabiruka. Oya ariko mugende. Sinongeye kuba ikaze bakunze ba Kigali 250 nk'uko mubizi tuba dukomeza kubashakira inkuru zigiye zitandukanye mu makaritsiye agiye atandukanye. Uyu munsi nanone naje mu nkuru idasanzwe. Ni inkuru namenye mu masaha ya mu gitondo mu masaha 2 ariko nyamara kumenya ayo makuru nahise mvuga terekanye gusura abo bantu menye ese babayeho bate. Mushaka kubaza ngo abantu ni bande n'abagabo babiri babana ariko bahuje ibitsina. Muri make ni bamwe twita abatinganye. Ndi kwibaza ese babanye bate, ese ubuzima bwabo babumeze gute, ese iyo bari mu rugo babayeho gute. Ibyo byose ni mu rugendo twakoze njyewe na cameraman wanjye tujya kubasura kugira ngo tumenye uko bimeze. Gusa ntago bazi ko ndi buhaze ako nyemenya ahantu batuye, nahise mvuga ati ngomba kugerayo nkabasha kumenya imibereho y'abatinganye mu rugo babameze gute. Ese kuko umuhungu ashaka umuhungu mugenzi we, ese umugabo abana n'umugabo mugenzi we gute? Byose rero ni mu nkuru mugiye kubona ngomba kubagezaho muri aka kanya. Tugendane rero tuhagere ubundi tusobanukirwe. Nageze hafi yaho ni ariko namenye makuru ko bahari, kuko n'umwana makuru yambwiye ko baturanye babana mu gipangu, ako busanga imibereho barimo rwose ibigize gute ibisekeje cyane. Bambwiraga ati rwose no mu gipangu cyo babonye ubona ari ibintu bitamenyerewe cyane. Nange rero ngomba kubagera nk'abasura nkamenye uko ibintu byifashe, ubundi ibintu byose bikagenda fresh. Nisubiye nene nk'ibisanzwe ni man ufite ikizina gikomeye ni Valence kuri kamera cano iracyari Kigali 250. Reka tugendane rero tuze kugenda buri kimwe cyose mukibona ibintu bize kugenda neza. Re turebe rero tumenye buri kimwe cyose, tumenye ngo bimeze bitese bababayeho bate ubwabo no buhe sasa. Yola bitese meze neza amakuru yawe ni meza. Umeze neza? Uje hano gukora iki? Uje gukora iki? Numvanye nende kubaza inzu. Hano arantu bari bandanye inkono arimo inzu y'igipangu. Inzu yo gukodesha nta ihari. Baby wone inde muri kumwe? Nundi umuntu ntabwo muzi. Baby? Awe kiri kihinunguye. Ese niwe baby wawe? Iyi ni umushuwa. Uyu ni baby wanjye. Uko mwashirije? Ese kuri na kamera? Uratetse? Iki gikamera cyajeje. Iyi mikoro yaje gukora iki hano? Ntabwo iriho. Oya, mese zikaje. Kiri hano gukora iki? Kiri hano gukora iki? Kirano gukora iki? Ndo munyamakuru ka mbibwire mbere nyine kuri wa hehe uje basi wenda ibitwitware gake nge nitwa Souvenir nkorera Kigali 250. Nuko nari mvuze atereka mbasure bambwiye ko ari famiye iri hano nyine ibanye neza no atereka magire mbasure twari cyo bibatwaye se. Oya nako kamera na kibaza ari kujyu mbere yo kuza uje ubanza utumenyeshe nago ari watumenye ubwo rikugira gute ndikwigira gute sirabona ari ibiki bitazanzwe urumukobwa urumusore se ndumukobwa nubibona. Uyu ni umugabo wanjye. Yego. Nuwa mugabo wanjye. Ibyora? Eh. Nk'abaturanyi babyakira gute? Ubuntu bajya babasanzwe. Ese nibwo bwa mbere bibonye? Ni ibisanzwe. Yego. Ese kujya ufata icyemezo cyo kugira ngo ubane n'uyu mugore kandi muhuje igitsina. Babyaratewe n'iki? Oya, ntese nago bize. Ibyo se urabishinzwe? Nago bize. Urabishinzwe ra? Nibyo ikora ngo nenze ko bitakibaho cyane. Uri kwikora ngo makiyaje. None se cyo utabona ni iki? Urashaka iki? Aho nitsirana kuwe nta n'ubwanwa ufite. Ubwanwa se umugore agira ubwanwa. Ndetse uba wumva imisemburo se ni y'abagore. Ibyo bibazo nawe uri kumbaza biragoye kubisubiza. None se iyo mbona wumbona ni iki? Ndetse ubu witwa nde? Ubu wase ugiye kumwe ngo Kenya, ngo Clarisse, banyita Vava. Bavure nako ibyo. Ese kwisura karamani. Nyine neze nyine ko mise mubigira inamba. Abantu se kwa nabasore cyo bitwaye. Nese nuri prod y'umugore wa? Oya, uyu ni umugore wanje, ni umugore wanje. Eh ibyo nago bikureba. Wikiva. Nese nimba uri proud ye cyangwa wari proud ye? Cyangwa uramushaka? Uramushaka? Aya nge mfite umukunzi. Uramufite? Eh. None se kuki waje kudusura? Waje. Sima ubwo nani se numa mufite? Oya. Niko. Naso ni nazo ya wiye. Nese ko mufite uburakari bw'imwegeje. Isoni z'iki gahu? Umuntu nago nje kubasaba ku byo mutetse. Oya. Ku byo dutetse urashaka iki?
akuna mugore wabagira amahane ndeka nitegure haraho narindi kwigira ahubwo mugende uje kudutesha umwanya mu byoroshye ngende nagira mu basore mwese tuganira oya nago tubishaka nago tubishaka ubaje na kamera zanye dore nk'iki gikamera dore uje gufata iki ngare bo bifate nuko ngare bo bifate none urashaka iki urifuza iki ari kugira uti urumva nyine ari kugira ngo adufate amafoto bisa oya amafoto oya mugende mugende oya nago tugenda mutinya kamera oya turahi nese kamera se kamera naga ubugore mugende sima muri proud y'ibyo muba murimo asimana akumana kwiyanza nakintu babimaze ni man kwiyanza nakintu babimaze kamera man niko ndeba rinzaze man yebe numwe yebe babimbira ngaje no kubeshya none ndahageze koko nabibonye baratetse se batetse iki ngomba kumenya buri kimwe cyose ibyose ni kuri Kigali tufite byo muba mubizi cyane abaturanye bite Nanese mutete dutete dutete ibiryo aba nabaturanye banyu oya nago dushaka asetse nkibariza abaturanye banyu nago tubishaka oya ndebe kandebe inkono z'aba kandebe inkono z'aba ushaka ubireba irukana kamera ndebe abakinganya ibintu mutete oya mugabo ni gatiki uri gatiki wa mugabo mana neza wapfubye mu mukobwa n'undi ari kuba umukobwa ariko uyu mugabo arasetse birakureba arabandi bagenzi bawe bitwa bayige ndashaka kuza kuzana bayige naba aba no zabakayutse na sadunda bose ariko akwisirashaje kuko ase mana unuye hasi mana yo kamera ugiye gishira ku ruhande batanyicura ibikoresho niko mugende mugende mudaduteza n'amatora ni mugende bari tubanye mwibanga nago bari babiza nibaze umba wavuye muri kamera ni konzi ko abantu bakunda kubura nango twabafasha batabishaka kandi ngiyewe nubwo we mwebwe ndabagura akantu nabize murabyemeye tugende mugende oya nago tubishaka nakadushaka twebwe nago tubishaka nese mu marangiye kinga nago tumanya imyaka ibiri tumanya imyaka ibiri ariko nago ingombwa kugira ngo bivuge kamera nde ariko nkamera ibyo ngibyo uzaza aribyo bikuzanye urashaka iki nk'abantu reka mbirukane bagende oya reka mbagende mugiye gukora akantu babwire bagende nimugiye gukora akantu reka mbagire bagende mugiye gukora akantu mwirewe neza ndetse nk'isubiza abaturanyi banyu ndetse kibazo ni iki bakunza Kigali 250 madri iki mugenda aho mwavuye ndetse umuza Ako mana mugira ibintu n'amara kane nago ari ibintu birenze mana oya nago kane yibwira abakunzi bacu isirashaje ari ibintu mba mbona mba numwe bamwe uri kamera nawe mama batazaza kunuka abantu bari kunkubita nago tugaruka mana mugende naribe mugende mwe mwikorera ibyanyu aya isirashaje aba mama ibintu mwa mubona abana bataza twica bara abaturanye banyu mwa muziko batingana umubura na muntu bafata ndi kubaganiriza gusa bagabo babana bahuje isi irashaje ni yameruka bavuze ego bamere bari kuyogereza ibyombo ariko ari kuvuga ati umugabo atambona nagiye kwitangaza amakuru akankubita akansubiza mu rugo abasa mujye mworoshye ibintu mane pete va mu nzira wajya mama waze kusakuza ngo nagukize kuri kamera wenda ari kwa mugabo uracyashaka iki urashaka garuka gushaka iki koko hari hano narindi none se reka umureke nyine wambwiye ngo abakobwa barakubabaza oya nago mbabaza murahishije se mutetse umuceri batetse umuceri urahiye Nasa nako muri utugaburire. Wa mugabo arano nigiriye. Va mu mvira mu nzira. Ubwenge umugende. Aya umva nyine. Ako mujye mworoshye ibintu tunanyuza mutunaganire menye. Abana urifuza icyo wa mugore. Etse nkarebe. Kunzi ba Kigali 250 niba byoroshye. Ushaka ko tukweka abana se? Tukweka abana. Niki ushaka? Abana turabafite nawe tubakweretse. Udahombeye igihugu. Oya nago nyihombeye kandi nibyo byiza. Eh. Nibyo guhamaho. Cyane rwose. Ese wowe naza kubaza tuzabigira. Uyu mugabo urere baby mwihorire. Urashaka iki wa mugabo we? Ushaka iki? Ndashaka kumenya mibanire yanyu. Ngiye kuba nawe bitubanye bigutwaye iki? Ese muzabyara? Ibyo birakureba? Twarabyaye. Mwihorere. Nabo mwatoraguye ariko cyangwa mwasabye ngo murere. Oya twarabyaye twe twarabyaye. Uyu mugabo ni uwahehe koko.
nuwa hehe waje kudupfubiriza ni mugenzi wa witwa Ige ashobora kuzabahuza nkamenya ibyanyusha oya nzaguteraga papa nibwo bwa vanje vavura mbaziki ngivava banyita vava ndava hano tazatuma umugore wanje mutwara none dusanzwe uri kwitegura nyine ako se uni menyere ko umugore ari uteka kuki umugabo ari uteka oya nuko nge nubaho umugore wanje genda uzana amasahani uri kumuha genda uzana amasahani igendere uzana amasahani genda uzana amasahani Masanze mu turimo two mu rugo. Sanze bari mu turimo two mu rugo. Wa mugabo urashaka iki? Usanze hano nanigiriye nari ndi kwitegura bona nari ndi kwisiga ka makiyaje. Hano nanigire. None nawe ubuzanye ibyo bintu byawe. Ngiye kujya he? Ngiye gutembera. Ngiye gutembera. Ese ubusanzwe none mubayeho mfatire. None oye nyashi. Nyashi. Kamerama. Singe naziri warundi mugenzi wawe witwa Kayuzi warazizunguza bikanagaragara nakora babwiye ngo ni mugenzi eh mwatetse nagasombe karimo inyama nagasombe karimo inyama sha nagasombe karimo inyama eh turasanya ako nako nasanya namwe toka satani ngo toka satani eh aya nakumbise satani ariko asemane asemane eh isirashaje eh toka satani ese bravo ni ibintu mukora ari byo oya nese abagabo babiri mu nzi ko tubaye njye n'umugore wanjye duce ubute ufite ikibazo njyewe na reka reka ufite umugore eh ufite she nese ni ufite umugore kuki unshakira ku mugore wanjye nese nyine mvuze ko mukene n'abasitombagani oya igire guteka babwire umva shu babwire shu bagibwe babwire bave hano njye ngiye kuba ne shere genda uteka ayo vava None se vava ubu wanyu ni bakwise vava cyangwa cyandi maze ngewe banyita uwihoreye vava oya urabeke n'ese izo kuri n'ukuri ntago nkubeye nari ndize n'ugira se ritari ya nayo ngayo ntago nkubeye n'ese ko umuntu uteye nk'umugabo we urabona ndu umugabo koko ndu mudamu n'ese ko namabere amabere ariho nundebera amabere bana njumba nabashiye komerwa ubumba nu umugabo atetsa gasombe n'umuceri umugore nawe ari kwimakiya ngo agiye kujya mu kazi niba ari mu kazi niba agiye mu busambanye niba agiye giye gutega wa mugabo urashaka iki urashaka iki koko urifuza iki ushaka iyi service tugufashe wanje nanga naga nchinyuma naga nchinyuma umugabo arashaka iki naga nchinyuma umugore wanje naga ari umusambanye uyu ni umugore wanje abantu bacye barabizi hari n'abatari babimenye banabimenye uyu ni umugore wanje mumvire murwa mugende se wa mukura ngo muterure ture oya mumvire uya nakunerura mumvire ngo cyagwa kabiza igire guteka mwa kabiza rimba ko ari umugore wawe nese ushaka ko mwa kabiza eh hano kwita mabasa bikoreshe ibikore kabiza eh mwa bikore eh ye ya bintu ibataka ye mwa ye ni nako nese mu ari cyo ushaka ye bo mumba numwe none se cyo kanivugije mwa mwa ibyo uyu no ako ako we naga kaguhaye we naga kaguhaye ni umugore wanje nawe ka nge na nyina nawe kaguhe ireka nawe ka nakamuha si sheri wanje si ni sheri wanje none n'isari kibazo kiri sereka mbabaze mwumva ubuzima bwanyu buzarangira ni buzarimbo bayeho neza buzima bwacu ni bwiza hari ikintu ushaka muzarimbo ha nago tuzarimbo nabantu nabantu banje bajye muri comment bambwire ibi bintu uko ko birakwiye oje bidakwiriye se si umugure wanje none burenganzira ni bwo bwambe wumvisha abantu rega rega uje umenya ko ninyo tabazi basemo ni bagenzi banyu ba nacyo bidutwaye abantu bajye bavuga ba jihad kwego tujaje tubayeho neza nacyo bayeho neza ubuzima bwacu ni bwiza nacyo azo dufite ubwo sinze wowe kibazo ufite ari ubwo ni ubwo nawe ndakugira inama n'ubu tari washaka umugore ndakugira inama suzirwa umushaka wozashake ko warugiye kunura se badge yange ko wagiye kuyangiza urabona ibirayi nane none kujya mbikura nese turi busangire karagasome turagasangira turagwa se tutagutumiye ko witumiye turagwa kuyima witumiye nese warugiye kujya he mabuja naringiye mu mugi mu mugi ari Nyarugenge Nyarugenge hafi aho hano mutese undi bahita ngo ahangase ahangaha ahani mu murenge wa Nyakabanda mu murenge wa Nyakabanda nigize no kuyitemberamo no mu minsi ishize sanga birama ngamarore ubusanga ibibi byose ni Nyakabanda ni musebye umurenge wanyu ariko waretse wa mugabo uri ashaka iki koko tusubana ko bwo kwamba n'umugore wanyu nibyo bisebye umurenge wa Nyakabanda uyu ni sheri wanje tubanye neza urumva nange ndi sheri we n'ese mubikora mute wenda umugabo n'umugore bo turabizi bagira niki n'icyaka imbere hasi hejuru mwebwe mubigenza mute
uyu ni umugabo wanje ubwo si kitu kandi nyuma ni hasa ngije ni hamayo umva niki koko icyo tumva niki bikora mute aha tubikora ni mu gikorwa cyo kubakuru tubikora nk'uko nibisanzwe n'ubundi nk'ubizi babikora niko tubikora muri mwe ninde ugira undi ninde ukubita ndyo byara uyo uyo nyine ihoreresha akabyara aya kubyara byo mwaba muri beshya abantu oya nese nta mugabo byara nta mugabo nese uno mugabo uno mugaka ari umugore wanje ndatwite ko rwose ngende kwibaza yo muri mu gikorwa cyo mu buriri yo muri mu buriri aya genda ndakwiza ko nzakigari tufite yago byo patro bite nkambaza n'abaturanye banye mbabaze ukuntu mubaza aho tubishaka wibaza ariko mana yari nge kubaza abaturanye banyu ukuntu abakira oya byihorere bimujyano vuba nago babize none nkoze nago mukiye kuri kamera uravuga gusa oya ase utinya na mikoro oya wena ko watinya kamera oya nago tubishaka nago tubishaka ubwo zimwe ubwo reka mbabwire bagende ubwo gende ariko mana yanye batetse agasombe n'umuceri ariko baragira uti twebwe tuba twibe ariko koko agasimana yanye isi irashaje we kandi uzajya mu muriro utazima uzajya mu muriro utazima ariko guca inyuma ahamagawe n'abandi bavuga uwo yamwihorere nihorere ese reka nkubaze ubu ntabwo ujya ukenera guhura n'abagore nyabagora kandi mfite umugore ariko ubu ushaka nyine ushaka iki nese arajya gushaka hanze ashaka iki ngo izi nyashi ndazifite ubwo icyo imbere naho ndahafite yaba ajya gukora iki akantu kameze gutya uwo mugabo urashaka iki akantu nk'akabagabo urashaka iki wabagabo ushaka iki ngo tukigwe ushaka iki ngo tukigwe utuvire hano kumenya nese reka mubaze ugira ababyeyi njye yose ndabafite bose nawe ugira ababyeyi ababyeyi ndabafite bose babivugaho icyo babonye bararumbije bingana gutya tubanye neza tubanye mu mahoro nta kibazo dufite tubayeho neza tubayeho neza ndetse n'abandi hari abandi bagabo bajya bavuye hano mu kanya ababyeyi bacu bavuye kudusura mu kanya ubu nabo ku kazi bari kumuhamagara ubu ni abandi bagore wenda bajya bagutereta nyine bakubonamo abandi umugabo ujya kuko abasore baba bashaka abasore nibo baba bashaka abasore ahubwo nawe ubanza washegeye yewe byashoboka reka toke naho wapi njye nifitiye uyu mugore njye nifitiye umushori wanjye kandi nkunda nawe arabise ko mukunda mfite imbere heza mfite inyuma nyashimanika ebana amazi ndayafite n'amazi nimba ufite gategori y'ihoho uze tugende ngemeze neza nta kibazo ufite umugabo wa muci inyuma byabaye ngombwa ubwo mu gihe biba byabaye ngombwa ni nka gihe ki birishobora nyine kumunanira nawe ubwo urabyumva uri kwivuga kubera ko ubonye yinjiye mu nzu uja kuvuga ngo yaguca inyuma ndamwize ntabwo uja uyu ntabwo namuca inyuma arabivuga kumubeshye yarabivuga arabizi ko namuca ushaka kumubeshyera nimba uri n'umunyamakuru nimba uri ngaho urebe ukuntu abantu bazira ubusa mwabantu mwabivuze mwumva ndetse mwana asubo mwajye mugabanya amahane mwajye mugabanya amahane sharigire kwitekereza mwajye mugabanya amahane woza amasahane ese ubugari bwa umugabo wawe ni umukozi wawe oya ntabwo turumvikana ese shari muri dushe wahakorobye na tuwarete ntabwo rero reka uri umugore araniyemera waragendesheje ashatse abagore nyabagore ukareka abagore oya ushaka icyo wa mugabo urifuza ubwo ni ubuma atari guteka ni ubucucu buheze ntabwo ari ubucucu kuba ndi guteka se ni ubucucu kuba nagiye nakora tuwarete ni ubucucu kuba yakora nyine ni isuku uyu se ko atabikora uyu nguyu yagiye mu kazi urabona atarinda kwitegura ahantu ukorera babyakira gutyo babonye umeze babibona nk'ibintu bisanzwe nonese ni igiki n'umugere turabiruka mugende winsuzugura urumva winsuzugura mani utazansuzugura ubanza yashege ugenda witekera kandebe kuburira murara kuburira umeze nk'ubw'abandi nyine nuko nubaho umugore wanjye aho ubundi
Murara kuburi mwese ngubwa abandi ko ni bigabo ko nanga bigabo bibiri biri kuburira bumwe mba numva numwe urashaka icyo urifuza iki nsubonye nk'agakobwa keza kagutereta ni wakaye agakobwa se kiki kandi naje ndiwe aya bona guru umukobwa mana ubutubire ahubwo nawe ubanza washegeye ubanza nawe ushaka yego yemfite umusheri yemfite umugabo wese wanufite umugabo ni wambwiye ko ndamufite singuyu se Kandara ukambara ukambara nuza ko taxi icyo utumva ni iki sa ko taxi ni kamera ni ko taxi nimba ndu mudamu urumva nimba ndu mudamu pampana ko taxi bitandukanye pampani zaba pampani zabana wose nabo uje ukenera ntese ubwo icyo ndayikenera none icyo utashaka ni iki ko pampura akuye umugabo arashaka izambara ko taxi ukambara na pampa niko uyu mugabo arashaka terebe terebe munzi Uri oya wiseka urifuza iki? Ngira ukarage kuri nyashi ture. Ngo nyashi ziriho mbizi. Nazo arakomeye ameze nk'akanuzi. Bas urifuza iki? Urifuza iki wa mugabo? Urifuza iki? Urifuza iki kuri vuba? Utubere ture. Utubere ture. Ni dutoya. Ni two twabaga. Ni two twiza. Abagabo ni two bakunda. Eh akoramo. Nkako ngo nutse dutaya baradukunda. Gatayi kameze nk'uko nameze neza. Uno nameze neza. Nese ko arabantu bavuga ko ibi bintu nyine by'ubutinganyo ubundi. Umva ngo ni by'abantu basaze niko bibona wa mugabo urashaka iki koko yimumviye mu rugo washoje guteka ngiye kubyana none se reka nkubaze mugabo wawe abigukorera neza abikora neza nkishima neza neza cyane neza ukumva ni sawa ati ni mugende mumviye mu neza cha kuna isafuriya aka tuza dusangi urashaka iki koko nyine mwarure cyo ukuntu mutamikana tero ukuntu mutamikana tero ukuntu mutamikana tero ukuntu mutamikana ashaka kuna imbabura se ashaka kuna iyo mbabura bebe muve mu nzira sironye guhora namwe koko mama seko yambyaye yabyaye gicucu yaragendesheje ntabwo yagendesheje buri gihe azaza kunsura aya reka wimubeshye mama kare nese mama we nabo abahe nzaje kumusura mubaze aba harahijya harakuri green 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 ni hop kai nawe nago vuze ngo nagavuze nago vuze nago vuze ngo nawe nago yashaka nabagwa ibicucu yashaka n'umugore mwiza nka nkuno nashatse uri umwana wa kangahe se wanyu njewe ndu wa kane wa kane aho ngo bangaye mu bakobwa bangaye na mukobwa urimo n'ese muraho n'ese hari mubo muvukana arimo nundi ubana nundi bose cye kumwe twari washaka abandi bose se babana n'abagabo bagenzi babo nagara abagabo bagenzi babo n'abagore bagenzi babo abagore bameze nk'aba ngaba se pas kuya famiye yagendesheje nese babana na mama wawe umwe ni utarashaka nese umwe ni utari washaka nari kubyigaho afite sheri bakundana muri no minsi nese uwo mushere afite we ameza ati numugore cyangwa numugabo numushere we mwiza nyine umeze nk'uwanje rwose abantu babumva ari sawa atari sawa cyane ubwo se urabona kiryo gihugu gipfiriye ubusa famiye yawe yipfiriye ubusa ntago gipfuye ubusa
Fite umugore mwiza nako mwamubonye umugore wanje mwiza nako mwamubonye Yambwiye ngo mama waba hariya kuri he hariya kuri hariya za green urashaka iki kuko urashaka naho nge urashaka iki nyine mwatetse ndashaka kubona muri gusangira ndashaka kubona muri gusangira musangira mbirebe na simva hantu kamera mana ahomva naho shari naruri umugabo muvane haho akurashaka musangira ndashaka musangire mbibone mutamikane mbibone sindi buhave aro sindi buhave yego kanje kubiza nubwo nari shari pano wa muntu munzi baranyishe abaga uko ubibonye ni birenze vuga fare sharago byoroshye ndake batetse umuceri batetse n'isombe irimo inyama ndashaka kubabona bari gusangira murasangira cyangwa ngo kiri wa nzenze kiri wa yaya kari kari bombe kiri no muragarutse nje n'umugore wanje mumubuje kujya ku kazi muragarutse nese nge natumye atagende ahubwo naza tumanukanye oya mugende turabiye mugende kabisa yo muri mu muhanda muri kugenda abantu ni babakomera bande badukomera abantu badukomerera iki bavuga ati dere pu nare muratamutse cyaje waruneru yuri kunyirukanga barasakuza dere bya bigabo byadupfiriye ubu oya nako bigeza bivuga barabivuze ni bande babivuze baragore bari bari kumesa baragore ba mesaga oya nako babivuze nako babivuga ko bari abantu baratwubaha aje mu mudugudu wabo baratwubaha nitwe bantu nyine dukunanye muri no minsi bakunda natwe tubanye neza none ngo ntago babura kutamwe ni natwe tubanye neza tubanye neza ijana ku ijana ijana kuri ndi umugore wa urashimisha so umugore wanje mwiza se aricyo twaye urabona na meza mama wawe ugira nanyu ugira mama babiye bose nakubwiye ko mbafite baba hehe wowe se uyu ngwe yambwiye ngo baba green wowe baba mu cyaro Kigali inyamirambo hari arwa rutabura babukire nyamirambo mwakabyaramwe bikagenda neza niho nibe no meneka uvo yagiye naje kamerera henda naje ndakamya nyongera kugira ndayimene nyese urayimya kuza ni ndonja nyimene yego ndayimene wa mugabo urifuza iki ko bitashaka kumbimena nyama se ko mutazisangira kandi nabite ndagiterera nyama ziranyama ko mutazisangira nyine ziranyama ko mutazisangira abaturanye mwanze kuma makuru kandi ntago turi bafate namajwi gusa ari cyo bibatwaye nimba mutinya kamera kamera ma ufata abo bantu ni ukuvuga gusa se wambi muri abaturanye mu banye data nyambire ndeka nabo mishaho ngiranye ngira uno muntu uri hano muri abaturanye mu babona gwe ngire ura ni mamwumi we mwebe tuba twumiwe namuzi cyo kuvuga abana bo nako nababuze ibintu nka biriya nta bankozi shyana umugabo wawe ari hese kuri dushe yego neza wagiye kumwoza tukareba ukuntu umwoza ogiha naga ari ngombwa naga ari ngombwa naga ari ngombwa yego mwese cyo wakunyereka reka nkubaze uba wumva amaherezo yawe ari ayahe uzapfira mu butinganyi cyangwa uzisubira aho wakire Yesu nk'umwami n'umukiza kandi mbayeho neza mu mahoro usenga yego ndasenga usengera he adepeli kareka aya wisebye itorero usengera de aya nta muntu umeze gutyo usengera de uguru akugiye utameze gutyo njye unameze gutyo kandi se ubona ameze ne ubona nameze neza ese bakwakira unahageze uretse kugusengera cyakora bagusengera urumva barashaka iki kuko njye meze neza sibyo mugabo yagiye urashaka icyo amagabo urashaka iki mu nzu yanjye koko urashaka iki urifuza iki akiro nifuza kirenze n'ese ibyo mwatetse ko bigiye guhora mutabisanga ibyo ntago bikureba ibyo bireba twebwe ibyo bireba twebwe none se reka nkubaze nahoze nkubaza ati se yarambeshye ngo agiye muri dushe yarambeshye ngo agiye muri dushe acyari muracyari kuki warumbeshye se uvuye mu cyari rero ngo ni muri dushe muracyari hano ngirembe ari kujya gukora muri toilette yari yabinsabye uko yari binsabye rero nibwo nge ubwo sheri ntabwo ujya mu kazi ngo nguhereke twigendere yagiye mu kazi uramuherekeza ndamuherekeza ndaje twigire mu kazi ugiye mu kazi ndetse nuko ujya mu kazi ndabe telefone sheri ndetse n'uzi inyanya se oya acuruza inyanya akora mu mujyi agenda ameze kuriya agenda ameze kuriya abagiye gushaka ikintu turya ese mujya mu mujyi wambaye siripasi ni uku nyine ese hari ikibazo
Ese bakize mu basinkotse z'abagabo. Oya. Oya, ndagenda nambaye kubika. Naye ndagenda nambaye cyo ngiye kumuherekeza. Yera usumerekeza tugende. Ngiye kumuherekeza. Rekada. Uko mvuye mvuye. Ese utega moto. Mumvire hano utega moto. Nega moto. None se ubwigitumba ni iki ngiye gufata ka moto nyine hano hipfa ku muhanda. Turanye babumiwe. Niko mama. Abaturanye banyu mu banye gute. Ibiro bana bitaraje ngiye kugusika hano bas ngiye kugusika ku rugo rwa oya naho nago namuseke ndetse simwakinze ndo yanyu oya nyine kari bari reka nibariza abaturanye urarata ngo tugende oya tugende tugende reka nje ko aya reka nibariza udahutaza umugore wanjye udahutaza umugore wanjye umugore wawe na reka nyine oya oya nyine reka nje oya tugende umugabo wawe ko atenye itangaza makuru naga rukuri tinya ahubwo ngiye kukazi sawa mugira umunsi mwiza mugira umunsi na ugira umunsi mwiza kamera ngo nti ngine kamera ngwino ngo nje kubaza abaturanye ashaka kubaza umuturanye ako yansabye ko namushyira muri kamera nimba mama waje nka kubaza nako tugushya kuri kamera nuko uvuga gusa naribe utubwiye wowe wowe aya ngwino naribe nako ngushya kuri kamera nuko kubaza ukuntu ubanye n'aba baturanye nyine ngo rubimbirire hano ese ngende sheri wawe Jewe ndi sheri wawe. Niko. Mbwira nako bagufata n'amajwi gusa. Mbwira tubanye neza. Urama amafaranga se? Amafaranga se iki? Eh? Amafaranga iki? Kubera ngo ukunda. Yego. Mbwira bana batinganye. Amaze igihe kingana gute hari. Sha nako mbizi byabo. Urama ngo arankiramo. Nako gushyiramo. Umwe nako gushyira. Kameramani wo mushyiremo. Nako gushyiramo ariko. Nako gushyiramo. Nako twagushyiramo utabishaka. Mubanye gute? Eh, tubanye neza akibazo rwose. Fata njewe gusa nari. Babanye neza nta kibazo. Nse bamuze igihe kingana gute? Sha bamaranye igihe. Kandi baranakundana. Barengeje no kuba umugore n'umugabo pe. So wowe iyo ubibonye, sibyo iyo ubibonye, ubona bikwiye. Sha birakwiye pe. Ndebe bitewe n'ukuntu bibanira. Udukeye ari udukeye. N'umusanze bari batetse agasombe n'umuce. Ngo pe ni byiza. Wowe ufite nk'umusaza wawe ugasanga yabaye umutinganyi. Wabishima. Kwera bagira amafaranga. Eh batinga bagira amafaranga. Eh namushyigikira pe. Hageze nk'umutinganye se wende ubivamo akazi ko gutereta wamwemera. Yego ko. Sha namwemera cyane. Ko ndanabakunda. Okay. Ora nabakunda. Cyane rwose. Nundi cyangwa nawe uri umutinganye umwe. Nago tuba turi abatinganye. Uri umuke. Uri umurezi bien. Oya. Nawe baranaba nabandi bagore bagenzi bawe. Yewe. Erega. Since Nibyo bare muri iki gipango eh ngo iki bakunze ba Kigali tufite rero nandi kwibariza umuturanye nubwo yanze kujya muri kamera ariko ibyo mwabonye mwabibonye kandi twanasobanukiwe ariko iriya famiye kuba babanye neza ariko nago birabikwiye ni gute umugabo ashaka umugabo mugenzi we umugabo agashaka undi mugabo ibyo bibaho Uno nimaze gihe najyaga mbora kubandi bantu bitwa bayige murabazi abitwaga basadunda murabazi abitwaga ba kayose murabazi hamwe nabandi benshi bagiye bagaragara ako kuri no munsi tubonye witwa ivava niba ari ivava niba ari nande niba cyo kubazura mugabo ko yitwa ariko ubutanize ko nzamubaza cyangwa nza kubigupererereza ngaza n'abaturanye n'amikuru na mugabo yitwa yari souvenir nende kumwe na parents kuri kamera mwibutsa ko yikanze subscribe ugize neza cyane kandi inkuru yose sotse yugiye YouTube uhita uyibona ubugomba kuyikanda rero ukakanda no kuri like ndetse na share ukabisangiza abantu bose kugira ngo babone ahantu bibera bibera hehe bibera kuri Kigali nomero ya telefone wambonaho ni 0789271 3085 ikindi mbibutsa nuko iyo ushaka kunuma ahantu cyangwa ari nk'umuntu mukumbuye mujye muri comment mumubwire mumbwire ati dukumbuye ba kanaka nimba mukumbuye ba makanika njyeyo nimba mukumbuye ba Diane njyeyo nimba mukumbuye ba Kayusi ndagerayo nimba mukumbuye wa mama byanye na Kayusi naho ndajyayo cyane umuntu wese mukumbuye mwifuza ko nazagwa gitumo harabansabye kuzagwa gitumo uwitwa Isiaka manager amaze iminsi ari mu bintu byinshi ariko umunsi yagarutse muri Kigali nawe ngomba kumugeraho nkamugwa gitumo ibintu byose bikagenda fresh bye bye rero reka tubanane mu nkuru zitaha yari souvenir bye bye